ubuzima urabibona nyine ntago turashima Imana ko turi bazima ariko ntago bimeze neza ko akazi kacu karahagaze ubuzima bwacu nyine bwa buri munsi ntago bimeze neza ko yakino cyo cya coronavirus muri gukora iki rero nk'abakinnyi noneho witwara ute muri iki gihe muri iki gihe ikintu dukora cyambere ni ukubahiriza gahunda za leta zo kuguma mu rugo no mu gihe waba usohotse ufite ujye muri gahunda zemewe wagaruka ugakaraba intoki ubundi akura ndabyuka mito nkakura imyitozo nk'uko byari bisanzwe nyine nubwo najya hanze ariko nkoreje iwanjye mbafite amagizestisi nkora atandukanye ukora yahe buri munsi mbafite gahunda ndi bukore hagiye nkora force amagenaje pompaje hagiye nkora ubushoti sprint hano mu gikarana mfite akantu gatoya ko kwirukankiraho hanyuma rero nawe butuma ugenera abanyarwanda by'umwihariko urubambye ngo abafana b'ikipe ya Gasogi ubutumwa bwa mbere mbagenera ni uko muri iki gihe turimo turakina shampiyona nababwira ko bagomba kuguma mu rugo bakubahiriza gahunda za leta no mu gihe basohotse bagakaraba intoki kugira ngo tubashe kwirinda iki cyorezo tukabasezeranya yuko turimo turakora nk'uko bigombwa igihe cyose shampiyona izasubukurwa urubambye ngo tuzabahe ibyishimo nk'uko twari twarabyiyemeje